Ubundi she, ubu nkawe kuko ubu uzununguye, ariko mana, ubutaha wagiye wivuga. Utumaze kuba utumaze. Murekure we kumugwanira uyu nguyu atumaze kuba. Erega urukundo rujyaho rushaka. Uzanyishakira. Urukundo rujyaho rushaka. Ugiye mu mico wabuze abasore bazima, uzambwiye mushake. Uri kumva induru irimo hano? Ndimo ndazuma, ahubwo njye nerekana. Imbwa z'inyana y'imbwa ziza mu rugo rwanjye zazuje gukora iki? Buri munsi muza Iki kuneza abantu. Iki. Chéri, ni chéri wawe uje kugusura. Ariko ibintu byo kugira umuntu nkawe kuko. Sawa, Mbese bite? Zongera rasa. Umugore wo mu cyaro ukoko azifungira n'ubundi. Nese kuki ununguye? Kuki utawambwiye ko uri buze? Ndamukumbuye. Nze nambara. Sinzi niyo mpamvu. Harya ahangaha so bambwiye ngo ni kwa Karekezi nase muri izi ce kanze ngewe ndebe, barambwiye ngateta mushiki wanjye uyu munsi ntabwo turi gukiranuka yo kujya arya avansi atari yatanga inkwano. Uyu munsi turaza kugabana iriya nda nabonye imeze nk'igisabo gifite amata, kirimo amata. Uyu munsi ndayimena. Ubundi she, ubu nkawe kuko ubu uzununguye, ariko mana, ubutaha wagiye wivumbuye ngo mfite umugore bitewe no kumva amagambo. Ubu basi nkure kujya mu nzira ko hari umuntu ndi kumwe nawe. Urari umufite. Reka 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 reka, njye ndibana. Aha. Ndi single, nzakora iki kugira ngo ubimenye? Ariko ubona Urabeshya, ngo Pfukame se. abantu Reka reka, uri kumva njye ndibana. Kumva, ahubwo ujya mu gituza cya Burahamu. Ariko chéri, ubundi nkawe kuki ubundi ko Uwiteka niwe ukugenera umufasha ugukwiye? Niba ari weho, ni weho urajya kushinza abandi bari abasaza bakakubwama, ubundi urenda gukundana na bari abasaza. Oya, no. Reka reka, n'izugo kuki wifata weho? Ah, chéri, biriya byihorere, biriya bisaza byo byihorere, ni wowe wanjye n'ubundi. Ndabyihorera pe. N'ubundi none se. Kumbe nta hantu uba waje wayobye ubeshye ubeshye Uyu se ubeshye. mupfana iki? Uyu ni musaza wanjye, ariko muraje gusura chéri wanjye musaza. Chéri wanjye, umuntu ufite umugore n'abana niwe uza gusura. Yambwiye ko nta mugore agira. Uyu nguyu afite umugore, ntazakubeshe uyu, ntazakubeshe. Karekezi njye ndamuzi, uyu bamwita Karekezi, afite umugore n'inda wagira ngo ni iya ntuza wanjye. Utangiye kujya ujya mu mico koko, imico nakura hano, nakura mushiki wanjye waciye. Nujya ngo ni gato ndapitse, nagushyira ku biro wowe, nagushyira ku biro wowe, ukuvuga ngo urapitse, nagushyira ku biro wowe. Kwiga ubundi ndawe gutera abakobwa b'abana. Ese mwaretse kurwana? Utumaze murekure we kumugwanira uyu nguyu atumaze kuba. Uzanyishakira. Urukundo rujyaho rushaka. Ugiye mu mico wabuze abasore bazima, uzambwiye mushakire umusore muzima. Umusore ufite abagore bangahe? Urabona ukuntu ateye neza. Iyi ndimeze nk'ipine cyangwa ipine riri uko gateye neza. Njye nakoze siporo. Iwanyu ni muri Reba uyu nguyu. Kandi umusaza wanjye azatarakuze. Ibaze ngaho, ngaho reba ubu si umuntu ararira. Uyu nakora akora. Uyu musaza wanyu afite. Uyu ni umuntu wundi wazana w'umusore, urabona yakurwanirira iyo magana gutya nkaba mu muti Mwihorera njye. muho nagushyira. Ntari bumvira musaza wanjye ko Iyi ndimeze nk'umupira wa ipine cyo tugenda. Uwo mupira wa dipure ngenda umira umuntu. Jyana sha, jyana. Ntajya gukubura kuri mushiki wawe. Ntabwo wamumbuza tu. Bamubwire. Ukumva? Njyewe bahita Mbashaka amanota atatu. Namennye urutare rwa Kamegeri. Bashaka amanota atatu. Wowe iyo nda imeze nk'umupira wa dipure. Bashaka amanota Time. Cyane ni wowe wanjye. Ibyo bisatsi wazamuye. Aya ni amafaranga. Ibyo bisatsi by'amayibobo. Ubu se ko ejo bundi ufunguwe, wafunguwe uri Ntabwo twashinja amayibobo. Ntabwo twashinja amayibobo. Cyane ni wowe wanjye ra. Oshijyane nk'ako kantu kameze nk'aho. Wagize kabaye. Oshijyane. Maze ariko kuba ari mushiki wawe akaba ari kuza kunsanga hano wakira. Oya ngo zagushingire. Tuzagushingire zamwigishije. Mugenze reka. Sawa sha. Tuzajya tuzasubira nzakwereka sha. Nzakwereka wowe. Wowe nuko ureba mu nzu sha nzakwereka. Genda n'ayo matiku ugenda sha. Nzakwereka wowe nzagushyira ku munzani sha nzagushyira. Ahubwo musohoke mugende sha. Uri kumva induru irimo hano? Imbwa z'inyana y'imbwa ziza mu rugo rwanjye zazuje gukora iki buri munsi muza Iki kuboneka abantu. iki ngo iki. Noneho Karekezi ibintu yakoze ntabwo mbizi, ntabwo mbizi. Ikigende kizunguza yabibuno ukajya hari umuntu ubikeneye. Muraho. Mumeze mute? Komera. Muraho neza. Murakomera umuhungu wawe. Wahora n'iki shasha? Muze naku. Uriya muntu musa. Kuriya muntu musaza waramujyanye njye n'ubundi byanga byakunda, ariko ndi kubona ibintu bitangiye kudogera pe. Ba basaza bankozeho kabisa, nibo bagiye babivuga n'abandi, ahubwo naribi njye ndahindura buri mwanya, nzashaka n'undi ukumva, nzashaka n'undi ahubwo nibagenda. Uru avuye mu nzara turarwanya ivumbi ratumuka ndamunesha. Rero muhungu wanjye twebwe twararambiwe mwiyo mu Rwanda ibyo ntawe ari wahaguruka hano twarakije twahiye amaboko. Ubuse muri karitsiye umuntu ugitunga umukobwa we na kino gishe kiri hano cy'abana batoya. Ceceka. Baheze yego gishe. Kuva twimukiraga aha ngaha. Ni ukukurya burushete, ni ukukurya Yirwagaza n'ibyana kubita bombasitiki bombasitiki. Ariko bajya baca umugani ngo iminsi y'umujura irabaza umunsi uzatangira arenya muri nuza muri soni ntazabikibona iriya ndi imeze nk'ipine rya dipe iri gushiraho. Igikwinini nacyo kirasebanyaga. Oya zava muri ibyo ngibyo. Igera uzi ukuntu isebanya. Oya wese umuntu niba asimburanye abakobwa ngo amezi anege. Uzi uburyo akora akubita bombasitike bombasitike kiromba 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 buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi njya buri munsi tujya gukiza. Ejo bundi yari ari kumwe n'icyana nagezeyo nanjye ubwanjye numva. Muzehe nawe yari yamanitse neza neza. Buriya yarahinduranyaga nanjye iyo kandi yaciyeho mushiki wawe yinjira mu mahanga. Buriya arahinduranya. Ufashe kare. Ko natwe twarabyereye ngo dufite umukobwa. Nuko uzampa bamuyegamo bamucukura. Nuko umucukura gusa by'aho ngaho. Nuko uzampa akazi. Wese buriya azamushaka ko numvise ngo afite abana akatari n'abana ko afite ibi. Afite ni ikipe n'abasimbura ubundi nibo bana afite. Hakuriya mugabo ararwaye se gusa baramuroze uriya mugabo. Mubwire rero. Njye bitewe n'uburyo nabonye agira amahane uriya mugabo afite deburi mu ubwo se amahane yari ayabona. Aka gasore ndakibutse. Ariko uriya mugabo ndabona ntabwo ndi kugashobora. Avuye mu nzara nari ngiye kumushaka ku munzani. Ararwanaga. Ntabyo. Gabanya gabanya igikorwa cyanyu niko cyiza gabanya. Aka gace n'ibisasu birimo nabyo ni ibirayi. Gabanya. Namwe mbonye uburyo mwarebaga mushiki wanjye mureba nyasha mufite amarangi. Gabanya. Baje kubona ko aka gace kose muri ibirayi. Twikoze uko dukunda nyasha. Muri ibirayi Abanyagenda Gabanya amagambo yawe amagambo yawe. Aka gace kose karimo ibirayi. Mwabirayi. Ndabwira musirikare ajya amuha nyina. Mwabirayi. Ndabwira musirikare ajya amuha nyina. Kiriya gifite intego ya dipine mukibwire rero muri n'inshuti zacu. Iriya pirenza imena kigendana mw'imbere mu Karekezi azamupfumura da. Azamupfumura. Karekezi uramuzi. Karekezi uramuzi. Wowe utazi ni Kamegeri sha wikorera urutare rwa Kamegeri nawe. Nabyo ubu wagira ngo byarasaze. Urabona None se azafata mushiki we amujye hejuru da. Areka bakamumwemereza none se azamujya hejuru ubwe. Ntabwo. Uriya nawe sinzi ibyo yize. Cyane cyane cyagiye gifite mushiki wacyo cyiza. Ni cyiza mwana. Wabonye iby'inyuma. Wabonye iby'inyuma. Mfite bombasitike. Bombasitike. Ni Karekezi shaha ry'ibyana we. Karekezi ni uwadanje rwose. Ubu mu kanya agiye ku. Kanyarazana n'abandi uramureba. Igisha muzehe. Amalala yaga ora. Umukobwa nazanye hano akambwira Iyi nzu turimo ni iya so. Uri kumva? Mujye mwicara mu gipangu. Iki gipangu turimo ni icyasi. Mujye mwicara mu nzu ni iyanyu, ariko mujye mwicaramo. Uratwishyurira. None se kuki muvuga ibitabareba? Nono niba umukobwa aje kunsura, aje kusura njyewe, ni mwebwe. Numvaga murimo murwana. Ibyo ni ibyanjye, ndabyikemurira. Nuko mwari mwambona mu gipangu Ariko cyanjye. wazagiye ukagarura uriya mugore nawe. Reka reka, uri kubona ukuntu uryoshye? Yagiye turi gupfa ibiryo. Uri kunyumva? Yagiye turi gupfa ibiryo. Rwaratekeye. Nagishanga yahombanye. Reka musobanure muze unyumve kandi. Nagishanga uriya mugore yavanye iwabo cy'umuceri. Nahahaga agafuka k'umuceri. None sanga mu nkono ubusa bw'ibiryo. None biriya birimo arima byirwa bitano bikubizwa bekaraga imyoyo. Okay, birashoboka. Reka abana bashoboye gutanga urukundo baze barya ibintu ndabifite. Uri kumva? Uri kubona nari umusore w'umusirimu. Ejobundi duherutse guhura ava ku gasoko. Gusa arabizi. Reka ibyo ni uzinyasha asigaye afite. Ni kazi ke. Ubu ngenda atuje. Uri kumva? Fata telefone nkahamagara umwana ashaka akasanga mu rugo. Amafaranga ni ayanjye, icyo kurya ni icyanjye, aho nkodesha ni njye uhishyura. Uri kumva? Ibintu byo kujya aranesha umutwe ngaho mutangiye mituweli, nanzi yanjye mituweli ndamugaburiye nta kintu. Reka abana mfite, ibyo noneho nyine akira utege uzamwifuza bro. Ahubwo reka mbacike nigende. Wabonye urya sa? Reka nagende. Mani nje yo narekuye mba narekuye. Wa mwana we. Yo narekuye mba narekuye. Niba mwanze no kumbasezera ni kazi kanyu. Reka mani kajye kurebera undi mwana. Umugore wa mbere ntabwo wa kabiri yavuga. Kamegera avaje gucyura mushiki we. Ariko mushiki we nawe agiye atabishaka. Uri kumva ko mfite ibintu birenze. Uri kumva? Inama y'abagabo. Ndazana n'ikindi cyaha. Umugore wawe yaragiye, ipupfu ryavuye, inda yahombanye, n'ikibuno cyashizeho none ngo.